Can never be the one. Yeah, make I tell. Yes. Twataramaga kuva ku ngoma ngari y'u Rwanda. Icyo gihe twarasengaga kandi tukabanza tukiragiza Imana. N'ubu niko biri, nubwo twasengaga twemera ko Imana y'u Rwanda igataha i Rwanda. Rusekere, rugubwe neza, rusenderezemo amahoro n'amahe, rutsindire ubukenya n'ubugingo buke, rutsindire icyago n'icyagane, rutsindire ubusame n'ubusharire, rutsindire nyamunsi n'umwa yayo, rutsindire umwanzi wo mu kirambi n'umurozi uvuka ishyanga. Tutigarika ibiganza, tugabire rugaba, rugaba rwagisha, maze twishyuke mu Rwanda. Umo muryango mugari w'iwacu dutaramana buri munsi, muzamure ikiganza mu mpepere. Nanjye ndabishimira cyane, dutaramana buri munsi. Abashyitsi tugiye gutaramana namwe, muzamure ikiganza kiboroheye mu nsuhuze, ntacyo bitwaye. Nta kindi njya mbanza tutabanje rugira rugira byose amahoro, kandi nshimiye ubutumire bwa data. Reba mugenzi wawe uruhande arimo, umuhe ikiganza, umubwire ngo wambaye neza cyane. Murakoze cyane. Njye nabuze ubimbwira, kandi iri kote ryavuye mu Burusiya ngo asante sana. Mumuhe amashyi umupapa, arakoze cyane. Databuja, ngira ngo mu isaha isa nk'iyi tumaze iminsi mu nkera y'igitaramo mu itorero ry'Abadivanse. Tujya dutarama cyane, dore ko turi mu minsi mikuru. Umusibo n'ejo bundi, bonane ikagera, tukamenya ko dushoje umwaka, dutangiye undi. Iki gitaramo naje kwitegereza, ndeba ku bikingi by'amarembo, nsanga hari imfura nzima zirangajwe imbere n'intore itari gito, maze nditegereza, ndavuga reka nze kuvunyisha ndebe ko twabaha ikaze. Nasanze inkokora zireba imbere, menya ko amaziri ye ari mazima, ariko nibuka ko wambwiye ko ntakwakira abo tutanganya uruhanga. Ndavuga ni reka aba bose natinyuka gukirana nabo, ntabwo tungana. Nagira ngo wakire umuzindaro, utere intambwe nawe umuteze intambwe, mujye hano kuri ruhabwa mboni, niho usuriza abaza batugana. Umugwe mu byano, inkoko yasobekerane, umubaze amambuko yatambutse n'amaziri y'umuryango. Icyo musezeranyije, nutanga ikaze turakaraba, tubanyuremo, tutabanyuzamo ijisho, baguha amashyi twaguhisemo neza.